Ariko ubundi Jaffa wembwira. Hafi buri kibi cyose kiri ku isi uyu munsi cyazanywe n'abantu. Uratekereza ko bishobora guhinduka? Bigomba guhinduka. Ewe, mbwira data we, data we, wimbwira ikintu cyitwa Sofiya, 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 Mubyumve. Sofiya pe. Sofiya, zino kamera zo ku mihanda. Pe, abantu bazita Sofiya. Bari ku Icya mbere cyo cyiza kirimo pe ni uko zifasha abantu kwigengesera cyane, zigatuma bagendera ku muvuduko wateganyijwe, wabugenewe. Si ibintu byiza? Ariko ziriya Sofiya ngiye ukuntu nazibonye, hari igihe usanga abantu bagarashe ibuye rimwe bakica inyoni zingahe? Nk'eshanu. Nk'icumi ahubwo icyarimwe. Nka polisi y'u Rwanda pe, ishami ryo mu muhanda, ntabwo ziriya kamera za Sofiya Noneho bazishyiramo izindi système, kuko ni ibintu byoroshye, ni zafasha elegitoronike. Abanyarwanda mu bintu byinshi. Cyane. Ni elegitoronike, ni ugusettingamo ibintu. Yego, turabyimaze fotora imodoka zarangije umuvuduko pe. Ariko ntabwo washyiramo n'ibindi bintu byongerwamo. Ugasanga umuntu iramufotoye iri mu muvuduko yarengeje, kandi ari kujya ku kabindi kwifotoza. Ifoto y'irangamuntu buriya Sofiya gakoze nk'irembo, urumva? Igahita imufotorera rimwe. Ikagufotora pasiporo ikayiguha. None igahita iyohereza muri nuza Système vuba vuba. Cyane, ako kanya. Bikaba bivuze ngo iyo kuri Sofiya hariho amabuto y'amabara atandukanye, iyo ugiye imbere ya Sofiya ugakanda icyatsi, ni pasiporo. Yihuse aka kanya. Igahita ubwo turohereza hehe? Kuri RDB. Kanda umutuku. Ugahita uwukanda. RDB muri système tayari. Bikaba byagezemo. Ntabivanga amafoto ngo yarabuze, ngo ibiki ngo n'ibiki. ibiki, ibintu nk'ibyo. Biriya abanyeshuri ngo bagiye kuzuza fomu mu ngo kizamini cya amafomu, leta, ikizamini cya leta. Kuyishyira kuri rasamburema gusa, Sofiya icaho gato. Buri munyeshuri wese azenguruka. Acaho imukubita gusa vuba vuba. Ifoto, yohereza pasiporo. muri MINEDUC vuba vuba, nta vuba kavuyo. ako kanya, ibintu bikihuta. Bikihuta cyane. Turi mu gihugu cy'iterambere. Sofiya azi akazi kawe mu bukwe. Cyane. Zifotora umutekano, zicunga ibintu byose. Ariko urabona umuntu wiyongeye yaruye bwa mbere bamugaburiye, bagahita bafotora ako kanya. Ashaka guteza daba ajya kwiyongeza. Igahita mubwira ati: "Wowe we, twagufotoye wowe." Bakamufotora yariye ako kanya, ashatse kurenza guteza akavuyo. Cyane. Nabyo Kandi akazi noneho ni umuvuduko. zino modoka bafatira umuvuduko bakazifotora, Bakazifotora. zijye zerekana noneho umuntu ahantu aturutse. Yaragiye. Sofiya ko gufotora ni byiza pe. Cyane. Ariko ni ugufotora ubwo turiya muntu ikintu cyanamwihutishaga twakimenya. Yaravuye guca inyuma umugore we. Vuba vuba. Yihuta Tayari. cyane. Igakwana na RIB byihuta. Si ibintu byiza? Cyane. Ikindi kandi ziriya Sofiya pe, nka kuriya kuntu abona abantu baba bafite amakamera abafasha mu bintu by'ubukerarugendo, ugasanga abantu bagiye mu Kagera bahize intare bayibuze ngo bayirebe. Cyane. Ubundi bagira imodoka hejuru hariho Sofiya, intare yacika Sofiya kuntu iriya Sofiya kuntu yayiboneye, Ya Sofiya. Agasubashyamba kayicika. Impiri yayicika. Reka reka, ibisiba byose Sofiya no kujya ibifotora ngo yabuze ngo Ibifotora. giherereye hehe. Noneho tubizi, noneho amafoto ahantu tuyasanga yafotowe Ibintu byiza pe. na Sofiya, kandi tukajya tuyiha credit. Kandi tukayitaginga Sofiya Cyane. yakoze akazi, kuko niba Sofiya ikoze akantu mugapostinga ifoto yafashe, ugomba urumva. kugira gute? Kuyiha credit. Ni ibintu byumvikana. Cyane. Reka nawe ibikeneye keya. Ni ibintu byiza, ariko ikintu bakwiye kuzirikana abantu bose, rwose, ikintu kizwi umuvuduko nyamuneka. Ngaho impanuka, abantu bagapfa umuntu atazi uko bigenze, ngaho ngo ni ibintu bikangirika. Baguciye amande nawe. Ibintu biri aho ngaho rwose bigira Cyane. pe, tugomba kubahiriza amategeko y'umuhanda hava akagera. Cyane, nk'uko nawe uba waranabyigiye. Aka kari agatekerezo kacu pe. Kari akacu, ntimubigire ni ibintu by'intambara. Bitari ibyo, ibi rwose bigomba guhinduka rwose. Bigomba guhinduka, bigomba guhinduka.